Izina Calvin ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bufaransa, rishobora no gukomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ukuri cyangwa se umunyakuri muto, rishobora no gusobanura uruhara. Izina Pravina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde ku izina Pravi, rikaba risobanuye umunyabwenge, rishobora no gusobanura ufite impano. Izina Florie ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye kurabya cyangwa se kwera, ryanasobanura indabyo. Izina Shiro ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Izina Ivy ni izina ry'abakobwa, gusa rishobora no guhabwa abahungu ho gake, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye ubudahemuka. Izina Pole ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uciye bugufi. Izina Jerewo ni izina ridahita rigaragaza igitsina ndetse n'inkomoko, gusa rishobora gukomoka ku izina Jerewa ry'abahungu ryo mu Baheburayo, cyangwa rigakomoka ku izina Jerusha naryo ryo mu Baheburayo, rikaba risobanuye umuragwa. Izina Shana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye iroza cyangwa se ururabo rwa roza. Izina Layila ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye ucuranga inanga. Izina Dila ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Baswahili, by'umwihariko muri Kenya, rikaba risobanuye icyerekezo. Izina Fabiola ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rishobora gukomoka ku izina Fabi, rikaba risobanuye indwanyi, ryanasobanura uhinga ibishyimbo. Izina Tricia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini ku izina Patricia, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Izina Clement ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ugira impuhwe cyangwa se uwitonda. Izina Brayden ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ukomoka ku munyembaraga. Izina Hal ni izina ry'abahungu, rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Bwongereza bwo hagati, ryakomoka no muri Scotland, rikaba risobanuye umurage, ryanasobanura imibereho myiza. Izina Olan ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège ya kera, rikaba risobanuye ukomoka ku muntu runaka, ryanasobanura umurage. Izina Irene ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Izina Chris ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ukurikira Kristo. Izina Maxime ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uhambaye. Izina Frida ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahoro. Izina Boncoeur ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye uw'umutima mwiza cyangwa se ufite umutima ukomeye. Izina Shami ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye gutuza, ryanasobanura amahoro. Izina Yani ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Indonesia, aho risobanura impano y'Imana, ryakomoka no mu Bugiriki ku izina John cyangwa se Yohana, rikaba risobanuye Uwiteka ni umunyembabazi. Wakoze cyane kubana natwe.